Ibyo rero turabivuga mu gihe ikibazo si icy'amafaranga kuri jye, ngira ngo usanzwe ubizi. We ntiwamubera urugero. Nabihamye. We wamubera umutangabuhamya. Yambaye amafaranga. Ikibazo jye si icy'amafaranga, ahubwo ikibazo ni iki: uburyo mwebwe bwanyu cyangwa n'ibindi. Bosi wanjye ni genge ya danje, bosi wanjye nakurya urushyi. Rekeraho ibyo bintu uri kuririmba, ni ibyo ngibyo. Hari twa turirimbo twaba West Life, Celine dutuje. Oh so see me sudu I don't play life. Fande niko n'amafaranga byose kuko barabijyanye byose. Bamba bari kuko bagiye bamena iramye ko bashyiriye ku kabati njye guteka mu rugo. Ndashonje. Ikibazo ufite se? Ntacyo. Wumva neza? Nta kibazo numva nyine, uretse ko ibyo ntibyabura, ariko numva nta kibazo nyine, niyo mpamvu. Wowe ubwe ushakiye n'abandi simba tuguha aka bonus. Kugira abandi bantu ubona uzabaza. Njye ubazana. Bazaguhemba neza. Icyo kintu cyo ndahita njye bakorera vuba. Hari ubwo uri kubabara se? Oya. Urutozi twarukuyemo neza. Neza rwose numva. Ubura wowe amafaranga, rega amafaranga n'akadakora ntabyo uzi. Hari izindi ngaruka wagize? Ingaruka zo ntizabura, gusa ntabwo ari cyane, uretse ko njya kwitsamura ngasura, ariko njya kwitsamura ngasura, ariko nta kindi kibazo numva mfite. Wowe nta kibazo, uzaza n'abandi benshi cyane, sibyo? Uzaza n'abandi benshi, tugiye kuguha amafaranga 5,000,000 kuko basukuye n'abandi bazatubona neza. None se ahubwo ise nunguka igitekerezo, nta kuntu iyi ngiyi mwakuyemo yarara ikuze hakazamo indi, ejo nkazagaruka? Umurwayi Imana. Oya. Wowe nta kibazo, tuzagukuramo umwijima, nta kibazo. Icyo nshaka ni amafaranga. 5,000,000. Amafaranga turayafite. Sa nk'udushakiye n'abandi. Abo ndahita abo barahari, ndahita mbaza. Okay, nta kibazo rwose, ni 5,000,000 tugiye kuziguha, sibyo? Nawe ugiye ushakiye n'abandi. Abo ngabo ibyo ndahita mbikora rwose, nk'ubu nakaza ko ndahita ngaruka. Uzagerageza abandi babwire nk'eshatu. Nta kugira ngo tuzabone aka. Nawe wajya ubona tuzaziga akazi. ebyiri zisigaye tuzazigaba. Ikibazo Ntacyo bitwaye ibyo ngibyo. dukore nk'akazi. Yes. Wakira miliyoni zawe, si wishimye? Merci. Urupyiko yawe ugenda uyifashe neza. Ubu yabaye iyi ngiyi. Bakomeza yunamye. kugenda winyara. Okay, sawa rero. Sawa. Sawa. Yewe, bayi, nabi turi kumwe kandi uzabazane. Uzabazane. Uzabazane ari benshi. Nta bibi. Twebwe tumaze kumubaga ni agasinda babonye babonye nakwakuyemo. Ko nshobora kubona agasize ku meza. Agasize ku meza rwose, uriya mugabo ko agiye kugira ingaruka. Arapfuye karabaze se wowe utakamushyira? Ahubwo njye nawe sinabwo twari turi kumwe kuko utanyibukira. Ko nawe ukora ibintu nabi, kuko wagiye ukora akazi kawe gakunze. Ntabwo guterwa ngo natwe twiterwe, sibyo? Abaho badazaza. Nubwo turamugoye nawe kuzamo umwijima tuzagasubizamo. Hari ahantu haba harafatanye. Reka reka, wikwirushya, nitunakaba tuzamushyiramo akinuka ataha. Hari ikibazo se? Meze neza. Nyine nari mu kibazo cy'amafaranga. Amafaranga? Ubwo se ikibazo ufite ni ikimeze gute? Nyine urabibona, yangiraga rero kandi nta mafaranga afite. Ibyo rero turabivuga mu gihe ikibazo si icy'amafaranga kuri jye, ngira ngo usanzwe ubizi. We ntiwamubera urugero. Nabihamye. We wamubera umutangabuhamya. Yambaye amafaranga. Ikibazo jye si icy'amafaranga, ahubwo ikibazo ni iki: uburyo mwebwe bwanyu cyangwa n'ibindi. Ibyo kuvuga ngo amafaranga jye si ikibazo, ahubwo nuko wenda turaza Amafaranga gushaka ahantu urayafite. twicara, tuye gushaka, wenda turebe ahantu twashaka ikintu cyo kunywa. Si uri kubibona ko amafaranga ayafite? Cy'amafaranga. Ni ukuri ko Imana ugerageze ubumbura kuko ndayakeneye. Cyane. Cyane kuko amereye. Ibyo ngibyo rwose igihe ndumva atari ikibazo kuri jyewe. Ikibazo Habe ntabwo ari amafaranga. Ikibazo si amafaranga, ahubwo ikibazo kuko uyu niwe mutangabuhamya ugiye nawe. Wowe ntabwo wamubera umuntu. Cyane do yangezeho, si ubibona amafaranga yangezeho? Araza kubona na bya bisa. Jyewe ndahari kuva ubu ngubu kugeza igihe cyose wumva ukeneye, igihe kizima nuko mara. Nta turaza guhura nimugoroba, ibyo byaba ari byiza. Nimugoroba se ubwo ntihaba ari Ahubwo se kera? ubu si yashize? Amafaranga. Imifuka harimo amafaranga. Amafaranga arahari. Amafaranga arimo nta kibazo. Si ngombwa kuko ntabwo ari ngombwa. Banza twereke turebe ko arimo ariko. Wowe uvuga ngo amafaranga ajya amafaranga si ikibazo kuri ibyo by'amafaranga byo mubanze mubishyira. Ufite za note zitukura. Wowe mbwira ngo ndahari umwanya ndawufite. No sebe. Ko dushaka kujya kuryama tubasha kwibona. Nta muntu ndi bwikorere. Ikizima nuko aho mujya buri muntu aho ari bujye arahazi. Ufite imyuka. Aho wari uri ubushize urahazi, uyu nawe arahazi. Wavuye muri jimu. Ibyo ntabwo ari byo ngombwa, icyangombwa ni ukuri bujya aho ugomba kujya tugahurirayo, hanyuma nawe ubwo mukanya. Cyambere no kutangura muri mood. None se bamo neza wowe bamo neza. Hamwe twari turi ubushize ni buryo. Nshaka ngiye kujya muri ya hoteli ya indi uko ikize kujyanamo cyagiye bwa mbere. Genda ufata ubwo niba uri ufata akamoto hariya niba ari ivatiri sinzi icyo uri bufate wowe. Ubundi se watujyanye turi babiri twese tukagendera hamwe. Twagera ahantu wenda niba ari byo dusangira tugasangira, ariko twaza kugira umwanya buri wese. Niyo twajyana nta kibazo. Sadepa nuko mubishaka nanjye nta kibazo. Twajyana muri ya ghetto yiwe. Nta kibazo uko mubishaka birabana. Hoteli muri ghetto wapi? Hoteli yo nziza. Bo twagiye rero ndumva nta kindi kibazo. Jesus! Nipfa biragushimisha. None se ubwo upfuye waba wishwe n'iki? Kuvuga ngo uramutse upfuye wumva waba wishwe n'iki kugira ngo wumve ko ugiye gupfa neza? Ngifite ubukene uri kundyana hose, yaba umubiri yaba ku myenda, ahantu hose meze nabi rwose. Ikintu mfa n'abakene rero ni iki? Bavuga ngo amafaranga ngiriye, twebwe twabuze n'ikintu tuyakoresha. Ubwo se urumva ukeneye nkangana iki cyangwa kugira ngo bigende? Cya rwose njyewe ndakennye bya danje, ahubwo buri kintu cyose njye nagikora ariko nkabona ibiceri byaranze ni ibisazi. Neza neza byaranze ni ibisazi rwose, kandi nawe ndabona kuri boss njye nubwo naragufurira ariko nkabona ibiceri rwose. Njyewe rero niba wowe wumva ko ukeneye amafaranga, ibyo gukora birahari, ndumva ko atari ukuvuga ngo wenda kuko amafaranga arahari n'ibyo gukora kandi birahari. Nyene umuntu ugomba kuzajya aza kandirimbira nicara abandi ku gitanda aho ngaho mpari kaza ukandirimbira nkumva ko ndibashe gusinzira neza. Biraho nyine nta kibazo. Niba uba wumva uri bubishobore wowe turaza gupanga. I'm ready, aho hantu ndimo neza ndashyushye kuko mbwira nakunyurizaho rwose. Uba witeguye ko wahita mba ndapudete. Tangira twumve ubu numve ukuntu uzabikora nyine turahana. Bosi wanjye ahora ku cyangwe, bosi wanjye ni genge ya danje, bosi wanjye nakurya urushyi. Rekera ibyo bintu uri kuririmba ni ibyo ngibyo hapi twa turirimbo twaba waste life Serine dutuje hapana bere byinuze ngo wanjye urushyi iyo ni indirimbo. Izo ndirimbo za Best Life, iyo izo ndirimbo none cya ndazimedita ndazumva neza. Tangira twumve rero ukuntu wabigenza. Oh so see me to do I don't play life. Bosi wanjye ndamukunda bukagiye kundagira umufungo. Murazamo neza, murazamo ndumva. Oh I see you me today, all I see so me to me, so friends to me, see you with today my love you. Urumva rero uko biri kose, urumva harimo ikinyuranyo na bimwe wari uri kuvuga bwa mbere ngo wagira ngo ibyo ngibyo urumva ko harimo ikinyuranyo. Noneho rero icyo ngiye kukubaza, witeguye ufite wambwiye ko ufite ubukene ngo gupfa kwawe ngo gende ntibyanshimisha, witeguye yuko ushobora kukugeraho ngo icyo wasabwa cyose cyangwa icyo wabwirwa gukora wagikora kugira ngo ubone amafaranga? Boss, ndi tayari, I'm ready. Okay. Niba wumva ikibazo ari cy'amafaranga ukaba uri tayari uko ugomba kujya kuyashaka, niba sibwo ndabyita kuyashaka, uwo ugomba ukeneye amafaranga kugira ngo ubone igisubizo cy'ikibazo ufite. Ejo mu gitondo ubwo nzaze nkurebe, oya se nakwirwa ejo mu gitondo uzaze mu rugo ndebe kuko genda ndumva atari igihe waza kwirwa nkureba. Ejo mu gitondo uzaze undebe, none ubwo ubundi ibindi tuzabipanga ejo mu gitondo umaze kuza. Wowe uzansange mu boss. Rwose Merisi urakoze, ahantu nkuwe hatakomeye cyane. Merisi rwose. Ndabyishimiye nanjye ni tayari. Ubaye tayari ejo mu gitondo? Okay. Ubwo ni ukuvuga ngo ejo uzaza mu rugo, ariko wenda nzaba maze uzareba maze kubyuka, uzaze uzakomanga bagukingure, bazakubwira niba mpari ko ntawe nzajya nzagutegereza. Uzaza nyine upfa kuba uri tayari. Umva boss, njye ndi tayari. Utazambwira, utazavuga ngo uhiye, upfa kuba uri tayari uzi ko ugomba kujya gushaka amafaranga nyine. 100% njye ndi tayari kandi shaka amafaranga. Si ubona se boss, ngira ukunda ibintu mbazwe inama, njye ndayakeneye. Ndayakeneye rwose boss. Ibyo nyine ndabyumva. Wowe ejo mu gitondo sangahe mbyutse, uzajye umaze gukaraba, uzaze wowe ukomange ubabwire ko unshaka. Thank you kabisa boss. Ubwo nyine ndagiye mu gitondo, ngifite gahunda, ndaza ndangera aho hantu tubone ibiceri ibyaranze rwose. Aha rero niho nakubwiraga aho twazaga kura amafaranga twahageze. Hano niho nakubwiraga ko tugomba kuza kuyarebera, ni aha ngaha. Gusa hano hantu bacuruza iki? Ko mbona wagira ngo ni ahantu h'iduka. Bacuruza amakara. Nyine wowe kizima nuko uza nyine amafaranga ushaka ukayabona. Reka. Ugira mu bwenge hazima ahubwo wowe ntabwo utekereza. Mu makara habamo amafaranga nyine. Icyo ushaka si amafaranga. Mu makara si uwari amafaranga. Wambwiye ko ushaka amafaranga kandi ngomba kukwereka ahantu amafaranga ugomba kuyakura. Twahageze. Kuguha amafaranga njye shaka kunyabona nora. Ushaka kuguha amafaranga atari munsi ya miliyoni 3 ariko bitarenze nko kuri 5. Uba hano ndabona amafaranga. Cyanayo. Aha nayo. Gerageza ndebe boss. Bora kuri boss kangerageze ndebe ko nyabona. Sicyo cyakuzanye. Wowe gerageza rero mbatire. Waje se? Umeze ute se? Meze neza. Icyo ndakubwira wowe uzi ubwenge uratuzaniye se? Urimo tugukuramo urukiko cyawo nawe ubyemera. Ubuse mwamama miliyoni angahe? Muba miliyoni 3. Simwavuganye se? Miliyoni 3. Urukiko se? Nayo ushaka se? Niba utashaka akasusa amafaranga yacu. Muze nabi wakoze cyane. Umva muga katwumvikana. Nuse wampaye basi. Urabyemeye? Oya. Ni mwese zonyine zitarenze wowe ntabwo yakubwiye se. Njye namubwiye ko ngomba kuzana amafaranga. Nawe wari ubizi. Bati ngo baha miliyoni 3. Twavuye ko baha miliyoni 5. None ngo baha 3. By'ukuri n'ukuntu ubugingo bw'umuntu buhenda. Icyo washakaga ni amafaranga. Aho nakuzanye ni aha ngaha. Niba narinzi ibiciro bakaba babihinduye njye simbizi. Nkavugana byagira gute. Nanjye nta kubona nyafite no hanyuma. Icyo mbabwira se wajya ububwira ko amafaranga banga nahanyakura. Mwumvishe kucyugorana bagukora bifate ku mafaranga ariko wumva uko abakire kumera wumva uko abakire kumera ku mafaranga. No se wowe ushaka kumbwira ko nawe bahora bakubaza ko abakiriya mwumvikanye kutuzanira abakiriya nk'aba niba utabishaka ntamushaka kuduteza polisi nyine uko twageze aha ngaha ariko twari kugira ngo tuze polisi nusona umuntu wawe nawe umukeneye yatuvuye. Mpamvu ushaka bose ngewe ubukene buranyishe. Nutugukorera amafaranga wayaza. Njye shaka miliyoni 3 n'igice. N'ubyemeye aho tugukuremo. Miliyoni 3 n'igice. Ni miliyoni 3 zonyine. Injira. Munyice nyine. Nta muntu ukwije ngira. Ariko ndabona nta kibazo ufite. Uvuze ngo nyababyeyi? Nta kibazo ufite. Uhagaze neza nyine. Uvuze ngo nyababyeyi? Nyababyeyi byose ukuramo? Nta nyababyeyi nakuyemo arayigira se? Komera ujye ku mafaranga muhungu Cyangwa wanjye. bayikuremo mu nzu. Komera ujye ku mafaranga muhungu wanjye. N'ububabare. Ihangane waza kumera. Mwese ntimuvaho muri, mwese ntimuvaho muri. Banza amafaranga yanjye. Banza amafaranga yanjye. Banza amafaranga yanjye. Hasi, hasi. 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 Bose. Twari tumaze igihe tubapererezaho. Dore ko kirera. Mwe mumaze iminsi mukuramo inkiga abantu. Afande baratubeshya rwose baratubeshyera. Njye no gusiza hasi nabishobora ngo nakuramo ibyo bintu. Reka reka. Baratubeshyera n'ukuri. N'ukuri baratubeshyera. Abandi bababeshe. Hano ducuruzamo amakara, ducuruzamo amakara. Injira urebe. Hari ikibazo ufite? Ibimenyetso turabifite, twaje hano tumaze igihe tubikaho ko mutwara impyiko z'abantu. Njye mba babeshyira batabeshyira mubanze mu mayanjye imyiko zanjye mwayishwambaguye. Mwese muceceke. Mwese agasho kandi karahari. Wowe ngo amafaranga yawe impyiko ngo impyiko iki? Wowe utanga impyiko urabyemerera. Fande imyiko n'amafaranga byose kuko barabijyanye byose. Bambabarire kuko bagiye bamena iriya myiko bashyiriye ku kabati ngiye guteka mu rugo. Ndashonje.